mbwira umvandimwe uti uri ishami rirenga inkike z'ibihome. Kuri uyu munsi w'amashami ndashaka kuvana amaso kuri ya mashami wahuye nayo mu muhanda, urebe ishami ryicaye ahangaha, umubwire uti uri ishami rirenga inkike z'ibihome. Haleluya. Ati ntabwo ari ibyo ubivuze, ni ijambo ribivuze. Nibwo ubyizeye uvuge amen. Ubwo ubyizeye uvuge uti ndi ishami rirenga inkike z'ibihome. Imana ishimwe cyane. Aya magambo Yakobo yavuze yariho aravuga ibizaba ku bana be, ariko agatangira kuvuga abo bari bo. Imana ishimwe cyane. Yatangiraga ku byababayeho, yarangiza akavuga ku bizababaho. Kuri Reyubeni avuga ngo wari agakomeye, wari imbaraga zanjye, ariko kubera wuriye uburiri bwa so ntabwo ukiri ukomeye. Amuhanuraho ibintu bito kandi yari imfura. Ntutakaze kuba imfura kwawe. Avuga Lewi na Simeoni aravuga ngo mwebwe mwagiriye n'aba bantu, mwatemye ibitsi by'inka, uburakari bwanyu burakavumwa, muzakwiragira Isirayeli, umutima wanjye ntukajyane namwe mu nama zanyu. Avuga byinshi ba Dani n'abandi, ariko ageze kuri Yosefu aravuga ngo Yosefu, wowe Yosefu, reka nkubwire amakuru yawe. Hari ibikuta byaje mu buzima bwawe ariko harabirenze. Haleluya, haleluya. Mbarizo mva nti yaba ari wowe, waba ari wowe wahuye n'ibyo bikuta. Sinzo baherutse gukubita igikuta, bajya bavuga ngo uyu mukobwa ahakana umuhungu wamukubise igikuta. Sinzi ko ari cyo bivuga, cyangwa uyu aguhakani. Igikuta icyo ari cyose ahuye nacyo, uri ishami rirenga icyo gikuta. Sinzi kubyibuka. Yosefu ni ishami ry'igiti cyera cyane, ishami ry'igiti cyera cyane kiri hagati y'isoko. Amashami yacyo arenga inkike y'igihome. Abarashi bamugiriye iby'urwango, bamurashe imyambi y'akarengane. Akarengane wahuye nako, akarengane iki gihugu cyahuye nako, akarengane umuryango wahuye nako. Uwiteka yantumye kukwibutsa kuri uyu munsi w'amashami. Uri ishami, nturi ishami rirenga igikuta gusa, uri ishami ryera cyane. Yesu abwira abari kumwe nawe muri Yohana 15 ngo nijye muzabibu, nijye giti, namwe muri amashami. Ngira umva nti nimba utanabyemera ku bwa pastori, Yesu yarabivuze. Uri ishami, ntabwo yakwise ibabi, ntabwo yakwise umuzi, ntabwo yakwise igiti, yakwise ishami. Uremere kuvuga amen nini ku munsi w'amashami kabisa. Yose amen yo ku munsi w'amashami. Nimba hari abafarisayo utinya ko bagucecekesha, ubwo uti yaravuze ngo niduceceka n'amabuye aravuga. Imana ishimwe cyane. Yesu bamushyiriyeho tapi rouge, abagore bamusasiye red carpet, bamusasiye ibitenge, bamusasiye imyenda, bamwakiriye nk'umwami. Abafarisayo birabacanga, babwire baceceka ati too late, nibaceceka amabuye narantama. Haleluya. Amabuye icyo bivuga, niba abantu batajya bakunda guhimbaza, abantu b'abadiri nibambwira ngo zamura ukuboko agira gutya. Ndebera umuntu mwicanye ko atari amabuye. Uti kuri uyu munsi nimba wari warananiranye, umunsi uraririmba nawe, uyu munsi nawe urahimbaza. Ndavuze ngo uri ishami ryera cyane, uri ishami ryera cyane. Ntabwo wera gusa, urenga n'ibihome. Igihome uko kiresha kose, imyaka kimaze mu muryango wawe, imyaka ibyo cyakoze mu muryango wawe, uko bacyubatse, uburyo bacyubatse, imbaraga bashizemo, wowe uri ishami ryera cyane, rikarenga, rikarenga, rikarenga. Haleluya, haleluya. Baravuze ngo ahangana uzaharenga, baravuze ngo iwanyu nta wigaye amashuri, baravuze ngo ntabwo muzabishobora, baravuze ngo iki gihugu ntabwo kizahaguruka,
barabivuze ariko hari uwavuze rimwe afite ijambo rya nyuma iyo avuze biraba iyo ategetse birategekwa bigakoreka haleluya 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 ndirumva nti reka kundeba gutyo ndishame ndishame ntabwo ari jye wabikoze n'Uwiteka wabikoze Imana ihe umugisha ituro ryanyu n'ikimazi cyanyu haleluya iyo bavuga inkike z'ibihome ugomba gusobanukirwa uko inkike zubakwa ntabwo ari ikintu cyiza mu munsi umwe ni ikintu cyaje buhoro satani arazagirira nawe umuntu wawe arazagirira nabi ibyawe aza mu isura ya asima aza mu isura y'ubugome twabonye muri iki gihugu buhoro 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 ukambuka ari igihome uko kiresha kose imbaraga bakoresheje amabuye aho bayavanye abahanga bakoresheje kucyubaka Uwiteka yavuze ngo urishame urishame ntihagire umupaka wongera kugukanga ntihagire ikintu cyongera kugukanga mu bwenge bwawe ntihagire ikintu cyongera kugukanga mu myumvire yawe ntihagire ikintu cyongera kugukanga mu buzima bwawe ntihagire ikintu cyongera kugukanga mu kazi kawe mu mashure yawe muri programu ufite muri gahunda ufite muri proje mu mushinga icyo ari cyo cyose watekereje gukora Uwiteka yavuze ngo uzakigeraho ndetse ubirenge Pawulo aravuga ngo ni ukwibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba n'ibyo twibwira icyubahiro kibike haleluya igihome izi nkike ni ukuvuga ikintu kikuruta nta muntu wubaka agakurutire kareshya gutya agapangu agakuta ku nzu ye kareshya gutya oya iyo bubatse wubaka ikintu kikubuza kureba imbere uko bimeze kose icyari cyarishe vision yawe icyari cyatumye wumva muri uyu mwaka ushobewe utareba neza wumva uri stuck muzana inkuru nziza uyu ni Yosefu wanyuze mu bintu umwana wari ukunzwe na papa wari uzi ko nawe ukunzwe wararirimbye urukundo rw'imana wumvise ibya favela ku bugingo bwawe urishima uranezerwa ariko ugize gutyo ubona ubuzima burahindutse ku myaka 17 bamujugunya mu rwobo basohora certificate de décès des certificate avant ngo yapfuye ariko umwe muri mu bavandimwe avuga ati reka turege kubipfusha ubusa reka tubibyaze umusaruro baramugurisha aragenda ariko bakomeza ya gahunda yuko yapfuye bafata umwenda wa faveur umwenda se yari yaramwambitse hari umwenda papa yakwambitse hari ikintu imana yakwanditseho wowe hari ikintu papa yaguteguriye nta n'umukizi nta n'umugisobanukiwe hari inyenyeri yagushizeho iyo abantu bakurebye ntibasobanukirwa ibyawe barakureba ariko bakakuvugaho bakagira comments ariko ntibasobanukirwa ibyawe birabacanga bafata umwenda papa yamwambitse bawusiga amaraso y'igikoko y'inyamaswa bohereza Yosefu bohereza Yakobo sorry bati reba kuyu waba umwenda wa wa muhungu wawe Yakobo arawakira ahita nawe asohora dekre Yosefu umwana wanjye yarapfuye inyamaswa yaramuriye nzamanuka ikuzimu nkimuririra abakazana baza kumuhoza aranga abahungu be baramuhoza aranga abavandimwe aranga mfite gahunda yo kurira kugeza mpfuye ariko nyuma y'imyaka 22 aramubona ari muzima agiye gusaza agiye gupfa amugezeho ati sinari nzi ko nzakubona none mbonye n'abana bawe
niyo mpamvu nkubwiye ngo urishani abarashi bakugiriye nabi barakurashe bibwira ngo arakurangije ariko reka ngutangarize umuheto wawe uracyafunze neza oh haleluya haleluya nubwo wakubiswe hasi hari imbaraga zikishe muri wowe hari imbaraga zishe muri wowe Pawulo aravuga ngo mumenye imbaraga zihebuje zihishe muri mwe oh haleluya haleluya ndumva zije haleluya wararashwe warakomeretse atariko ariko umuheto we nturakabanga amaboko ye n'intoki ze bikomezwa n'amaboko ya ya ntwari ya Yakobo niyo yakomotseho baramwibeshye bwira ngo n'uwanjye ariko yakomotse kuri iriya mbwira wumva nti isoko yanjye ni hariya oh haleluya niyo yakomotsweho n'umushumba igitare cy'abisirayeli ibyo byakozwe n'imana ya so izagufasha ya indi yakurinze kugeza ubu izagufasha warukwe kuvuga amen wenda ntabwo ubuhanuzi wabwumvise rabasha arabashaka indimi kugira ngo wabwemere iyakurinze izagufasha iyakurinze iyi myaka yose izagufasha kuri uyu munsi w'amashami uvanga uzi ngo izagufasha inyembaraga intwari ya Yakobo izagufasha ntabwo ari imana iyo ariyo yose ni intwari ya Yakobo izagufasha ya yindi wakomotseho izagufasha yakurinze washobewe akana k'agasore k'akagimbi kari mu rwobo kibaza irwobo rwabaye igikuta kinini areba hejuru yumva inama z'icyana cyanaho arangije avamo yibwira ngo arakize yisanga ku migongo y'ingamiya z'abacuruza atazi bavuga ururimi atumva abaragiye yisanga ku isoko bamushizeho leba etikete uyu nguyu agura aya ngaya umuntu ahinduka ikintu yosefu ahinduka ikintu ibyo byarabaye muri iki gihugu yosefu ahinduka ikintu baramureba ati aka ngaka karakomeye aka kagura aya ngaya baramujyana yisanga ya yindi ya nyembaraga ya ntwari iramufasha yisanga kwa potifa bibiliya iravuga ngo aragurishwa aba umucakara aba ajya mu buretwa ajya mu gukorera abandi b'umuja ngo ari kuwiteka abana nawe uwiteka abana nawe nuko bamushize hanze ibyo akoze bikagenda neza yakora ku nkoko zikagwira yakora ku nkwavu zikagwira haleluya potifara ati ngo umubare nawe ukoze nawe uyu mwana ngomba kumubyaza umusaruro amwinjiza indani ngo amuha byose amurindisha byose amuzeza byose amuha byose byose ngo ntiyagira n'icyongera gutekereza satani anyura muri ka potifari aramubeshera ngo yashatse kumugira ibyamfura mbi bamushyira muri gereza ageze muri gereza uwiteka abana nawe uwiteka abana nawe iyi wiki tugiye kwinjiramo ni wiki ugomba kwibuka imbaraga zikorera muri wowe nubwo waba unyura mu bintu bikomeye hari imbaraga zimwe zazuye yesu zirakorera muri wowe n'igihe wumva urwaye malariya ziracyakorera muri wowe n'igihe urebye kuri konti ugasanga hari zero imbaraga zihebuje ziracyakorera muri wowe intwari ya Yakobo iracyari kumwe nawe haleluya ya yindi wakomotseho mbwira wumva nti nakomotse ku ntwari ya Yakobo haleluya haleluya iyo niyo yabikoze kandi izamfasha nageze muri gereza igihe kirashika avamo aba uwa kabiri ku mwami mu gihugu gikomeye
icyo giye bavuga ko Egiputa cyangwa Misiri yari super power yari nk'ibi bihugu bya Amerika bavuga bikomakomeye umunyamahanga awa kabiri haleluya bamwe bamwita prime minister minisitiri w'intebe kuko niwe wakurikiraga umwami abukomeye muri mu Misiri haleluya Yakobo rero aramubwira ati washamiwe ibyo byakozwe n'ishobora byose izaguha umugisha imigisha iva mu ijuru umugisha izaguha uva mu ijuru igicyo bisobanura ntawe ushobora kuwuhagarika kereka niba washobora kujya mu ijuru agafunga niba hari uzabasha kujya mu ijuru akamenya konteri y'amazi y'umugisha wawe akamenya cash power y'umugisha wawe akazimya agashyira kuri off ibyo bizatuma urarukanuye ariko ibyo ntibishoboka mu ijuru umwanditsi azaburiya 73 aravuga ngo ninde mfite atari wowe kandi nta wundi shaka mu isi ninde mfite mu ijuru atari wowe kandi nta wundi shaka mu isi imana ishimwe cyane ngira ngo mfate imigisha iva mu ijuru iva hejuru mu ijuru apana munsi mu ijuru hejuru mu ijuru n'imigisha iva mu mazi y'ikuzimu umva ngo bajya ikuzimu nibagerayo bagashikira ibyabo bihishe mu kuzimu ni ukuvuga ngo nta hantu nta mucyo uriyo aho ibyabo bihishe nta toci bafite kubibona biri kure ni ukuvuga ngo biririya kandi biririya abariho barakurikira kuri audio sinzi ukuntu bazabimenya biri hejuru cyane kandi biri hasi cyane imana ishimwe cyane umva kandi n'imigisha iva mu mazi y'ikuzimu n'imigisha yo mu mabere n'iyo mu nda iyo bayita mobile blessing umumama iyo yibagiye bibere y'umwana umwana akarira ako kanya aho ngaho imigisha mugendana oh haleluya mu nda no mu mabere bari somva nti uri kumva mwa ariko uri kumva rwose ayayaye mama Serge ntabwo bari kumva rwose uri kumva haleluya ndavuze ngo imigisha amabere no mu nda ni ukuvuga ngo nibapima gufunga inzira iva hejuru bakamenya niva hariya mu mazi kure bagazibira hari ahantu badashobora kuzibira nibangusha ngwana n'amabere yanjye nibangusha ngwana n'inda yanjye nibanyirukana njyana nayo haleluya kuri iyi mashami njya kukubwira ngo urishami rirenga ibihome haleluya arangije arakomeza ngo imigisha so ahesha irenze iyaheshejwe na data na sogokuru igera ku rugabano rw'imisozi ihoraho izaba ku mutwe wa Yosefu mana yanjye nk'aho mu mabere no mu nda hatari hahagije no mu mutwe haleluya n'ahandi utabasha kureba ahangaha ubasha kureba ahangaha nambwire wowe wigize igitangaza ubasha kuhareba haleluya uretse ko hariho miruwari nyine ariko ahangaha umva uko ahita ngo imigisha irenze yaheshejwe na data na soko igera ku rugabano rw'imisozi ihoraho izaba ku mutwe wa Yosefu mu izingiro rye niwe mutware mu izingiro abamama ntibakimenya n'izingiro bafite kubera imisatsi yabo ariko murebe mu bana muraza kubona ahantu mu izingiro ubanza ari aho nesipa mbibeshe somewhere here aha rero kugira ngo uzahabone ukoresha miruwari nka zibiri ukagomba guhindukira ndavuze ngo nubwo utarabirebesha amaso ntivuga ko bidahari ibyo utarakozaho intoki ntivuga ko bidahari biranditswe birapanze muri kumwe bizaguherekeza
Yakobo, Yakobo yahawe umugisha na Isaka. Isaka yahawe na Aburahamu. Aburahamu ngo aha Isaka umugisha ngo abandi bana abaha muri birenge ndavuga ngo abaha ingabire. Mu Kinyarwanda banza ari ingororano sinzi impano ngo yabahaye impano amakado. Kado ni ikintu kiza gusa ku munsi wa fete. Kubura bagize bagira ubuntu bwo kumenya umunsi bavukiye. Ntabwo mvuze pasta mureke kumureba. Narabizi igihe yavukiye hari mu mvura cyangwa mu cyabeluye. Haleluya. Abo bagira ubuntu bwo kumenya umunsi bavukiye babonaga kado. Hari n'abakreye aniverseri bagashyira n'umunsi bavutse ubwa kabiri. Bagashyira n'umunsi babatijwe, umunsi wuzuye umwuka wera. Mfite nyinshi njyewe. Nyinshi. Ariko izo ntabwo ari zo Isaka yahawe. We yamuhaye ikintu cyitwa umugisha. Apana imigisha, umugisha. Aburahamu yamuhaye ipake. Ahazajya hose. Abandi inzara ikabakubita, we agasarura inshuro ijana mu gihe cy'inzara. Ariko sinzi ko mubyumva. Gusarura mu mwaka umwe ibyo abandi bakoreye imyaka ijana. Kandi ari igihe cy'inzara. Uwo ni umugisha. Ariko Yakobo aramubwira ngo umugisha uri kuri wowe Yosefu. Wowe wahuye n'ibibazo, wowe warise, uraruta uwaso, uraruta n'uwasogokuru. Oh haleluya, haleluya. Njye kukubwira ngo ntiwisuzugure. Umugisha Imana yaguhaye uraruta uwo wigeze kumenya, uraruta uwo wigeze gusoma mu bitabo. Nimubyakire uvuge amen mwene data.